Kera habaye umugore n'umugabo babyarana abana batatu. Dusigasire umuco wacu utazacika. Ubusa bwaritse ku manga, umuyaga urabwarura, agata karacuranga, uruhu ruravugiriza. Ndaje ruhanga rumenera ingabo n'ingoma we. Ndaje rugaragara neza, ndaje nyamutara ababishaka batabishaka bakabishaka, ni inkotanyi y'umucyo rutindirwa ku rugamba rwabaye. Habayeho umugabo ashaka umugore, babyarana umwana w'umukobwa bamwita Bukwanzi. Noneho umwana amaze nk'umwaka nyina wa Bukwanzi arapfa, noneho ise azana undi mugore babyarana umwana nawe w'umukobwa nawe bamwita Buhuzu. Ubwo rero Bukwanzi na Buhuzu babyirutse basa nkaho bangana, inkurikirane n'ubundi zibyiruka zingana. Arakundana cyane, aho babereye bakuru nyine bakajya bararana bagasangira, umwe ntarya atabonye undi. Ariko noneho nyina wa Buhuzu ariwe mukase wa Bukwanzi ntamukunde. Noneho bamaze kuba inkumi, noneho umutware wo muri iki gihugu aza kurambagiza ahitamo Bukwanzi. Ahisemo Bukwanzi, noneho nyina aravuga ati ntabwo twagushyingira Bukwanzi, jyana Buhuzu. Undi ati njyewe uwo nshaka ni Bukwanzi. Ubwo rero bamumwimye aranga aragenda. Bukeye abandi nabo baje, nabo bakaza bagahitamo Bukwanzi. Yari mwiza, yari umukobwa mwiza wabyirutse neza nyine uteye neza, yarushaga Buhuzu ubwiza. Noneho rero mukasa amugirira ishyari, aravuga ati noneho aho kugira ngo umukobwa wanjye azarongorwe n'uwo mutware, reka tuzajyane Bukwanzi, tuzamuha abatwa bamujyane kumuroha, noneho nibaza bakamubura bazahita barongora Buhuzu. Noneho ajya inama na nyina uwo mugore nyine mukase wa Bukwanzi ariwe nyina wa Buhuzu, ajya inama na nyina aravuga ati uzabohe igiseke noneho ujye ubicazamo bombi kugira ngo Buhuzu atarabukwa. Noneho namara kucyicaramo akagikwirwamo, ukakibohera n'umutemeri ukarumya arimo yicayemo, ati tuzamuha abatwa bamujyane bajye kumuroha mu ruzi. Nuko noneho igiseke yaragitangira akajya akiboha, akajya abicazamo umwaka akajyamo na Buhuzu ati nanjye ndashaka kujyamo, atazi ibyo ari byo nawe akajyamo. Nuko bamaze kujya yicaramo nyine akagikwirwamo, bagashyiraho n'umutemeri bakarumya yicayemo. Nuko noneho Buhuzu nyina mutuma kwa nyirakuru, ntabwo hari hafi, aramubwira ngo agende arareyo, ati hanyuma uzaze ejo. Ati ese waretse nkajyana na Bukwanzi? Ati Bukwanzi azasigara akora imirimo yo mu rugo, wowe genda urare uzaze ejo. Nuko aragenda, amaze kugenda ubwo rero Bukwanzi bamushyira muri cya giseke bararumya, noneho bamuha abatwa baramujyana, bati ugende ahantu ku ruzi hari igiti kinini cyakuze cyane, noneho mwurirane icyo giseke, ugende ugitereke mu mashami y'icyo giti ukizirikemo, nurangiza igiti mu giteme kigende kigwe mu ruzi. Nuko noneho ubwo abatwa baramujyana, baragenda baramwurirana, bamutereka muri cya giti ari mu giseke, barangiza igiti baragitema, noneho nk'aho cyaguye mu ruzi kirambuka, igiseke kigwa hakurya y'uruzi, igiti kirambarara mu mazi ariko cyambukiranya umugezi. Abagabo rero agwa hakurya y'uruzi, ariko agace gato kagakora mu mazi ariko atarohamyemo, ikibo kiri mu mazi ariko ku nkombe. Noneho rero ubwo Buhuzu yavuye kwa nyirakuru araza yabwira nyina ubutumwa, aramubwira ati ese Bukwanzi ari hehe? Ati yagiye kuvoma, ati genda utore ibiryo urye, ati ntabwo ndya Bukwanzi ataraza. Nuko ati wa mukobwa we ko ari indangare ko aza agatinda inzara irakwicira icyo, ati ndanze ntabyo ndya. Aramutegereza aramubura, amaze kumubura afata inzira aragenda. Agenda ahamagara ati Bukwanzi, Bukwanzi, Bukwanzi uriye nkaza. Uri he nkaza? Bukwanzi nawe ngo akumva amwumva ari kure, akavuga ngo buhuzu buhuzu buhuzu, subirayo utahe, subirayo utahe. Nyoko na nyogokuru barambwiye ngo ninjye mu ishyamba rya Marara na Mpazi, nkubise ukobwe, nkubise ukobwe. Ngo aramwumva ari akajwi kari kure, ariruka genda akurikiraho akajwi kavugira. Arongera arenza umusozi ati bukwanzi bukwanzi bukwanzi, uriye nkaza, uriye nkaza. Ati buhuzu buhuzu buhuzu, subirayo utahe, subirayo utahe. Nyoko na nyogokuru barambwiye ngo ninjye mu ishyamba rya Marara na Mpazi, nkubise ukobwe, nkubise ukobwe. Akongera akagenda akiruka akiruka akiruka, agenda avuga atyo, ndamusubiza gutyo. Ageze ahagera ku ruzi, arongera ati bukwanzi bukwanzi bukwanzi, uriye nkaza, uriye nkaza. Buhuzu buhuzu buhuzu, subirayo utahe, subirayo utahe. Nyoko na nyogokuru barambwiye ngo ninjye mu ishyamba rya Marara na Mpazi, nkubise ukobwe, nkubise ukobwe. Noneho abona cya giti, arareba aravuga ati ibyo ari byo byose, ngo abona nyine hakurya hari ahantu, abona cya giseke arakirabuka, arakimenya. Ngo agendera hejuru ya cya giti, aragenda ari mu mazi, arambuka, ageze hakurya arapfundura, asanga undi ngo yarashonje neza, ngo asigaye arakuka gakeya, asanga aho yaryamiye mu mazi ngo hatangiye kubora. Nuko aherako nuko ubwo ngo abona abasare, arabinginga ati nimunyambukirize iki giseke. Nuko abasare ngo bamushyira mu ruzi, baramwambutsa. Nuko araza, ageze bamaze kugera hakuno, igiseke ngo aracyikorera. Nuko araza ahagera ku mugoroba w'ijoro nyine. Nuko ariko ngo igiseke yagisiga munsi y'urugo. Noneho aragenda yinjira mu rugo. Yinjiye mu rugo nyina amubonye ati wa mukobwa, ati nari narakubuze mwana wanjye, ati wari waragiye, wari waragiye. Ati ahantu nari naragiye, ati ni ahantu kure, ati ariko ati ukuntu bambwiye, ati bambwiye yuko nta muntu ugomba kunkoraho, nta muntu ugomba kumvugisha, ngomba kujya muri iriya nzu yo mu gikari, ntihagire umuntu uhagera, akaba ari njye ibamo jyenyine, iminsi 8 yazashira nkababwira aho nari naragiye. Ati kandi mubikore gutyo, ntihagire umuntu ugira ikindi kintu ambaza. Ubwo nyina baramujishe, nyina aragenda aramubwira ati ngaho genda ujyemo. Nuko noneho aragenda arahakubura, arahatunganya, arangije bamaze kuryama aragenda azana cya giseke agishyiramo. Nuko ashyushya amazi aramuhagira, noneho ngo akazana imikebye, kera nta byuma byabagaho, bagasatura igikenyeri, agagira imikebye y'igikenyeri akajya yuhurura hahandi haboze nyine ngo n'inyo zirimo. Nuko ngo akazana amavuta y'inka akamusiga, akagira gute, nuko akazana amata y'inka akamuha, uturya akamuha. Nuko amaze kumwondora neza, amaze gukira, nuko noneho abwira se ati uzahamagara abantu hari ikintu ushaka kuzababwira. Nuko noneho rero ubwo ariko nyina yashaka gusubimbira ngo agere hahandi, umukobwa akamwiyama ati nakubwiye ko utazagera muri iyi nzu. Birangiye rero cyagiye kigeze, ubwo barahamagara, batumiye abantu bahamagaye. Nuko noneho ubwo bahera ko baravuga ati muzangurire uruhu rwiza, kera bambaraga impu z'inyonga nyine, abakobwa bambaraga impu z'inyonga. Nuko ati mungurire impu ebyiri, ati Ati icyo nzababwira nzakibabwira izo nkuru ebyiri zihari. Nuko ise arazibagurira, umwe yambara rumwe undi yambara urundi, nuko bariyuhagira barisiga, nuko basokoza. Nuko noneho ariko ubwo nyine ise yari yaravuze ati umwana wanjye, ati ko nabuze Bukwanzi none nabuhuze ndamubuze, ati ibi bintu ni ibiki nzabivuga ngo iki, aba bana bagihe wa mugore, umugore ati nanjye simbizi. Nuko noneho rero ubwo ahera ko abantu bamaze guterana, nuko Buhuzu ahera ko aragenda arababwira ati rero ikintu nabahamagariye nshaka kubabwira, ndashaka kubabwira urugendo nagiyemo uko rwagendekeye. Ati cyane. Nuko aragenda yihina muri ya nzu yo mu gikari, azana cya giseke. Ati ma, ati iki giseke urakizi? Ati ndakizi. Akibonye we na nyirakuru bakubitwa n'inkuba. Ati umukobwa aratukozeho. Ati igiseke, ati ndakizi. None se ko kitabaga aha cyabaga hehe ko nari narakibuze? Ati tunanirwe kukubaza ahubwo wowe aho wagikuye, ati aho wari waragikize, ati uragire. Nuko arangije no kwagiterekaho, nuko asubira inyuma aragenda azana Bukwanzi. Nuko noneho bamukubise amaso bose ngo barumirwa. Ati ese bose ngo bararebana, ati umva, ati ikintu mbabwiye, ati genda gira ngo mumbarize mama ikintu cyatumye yanga mukuru wanjye. Ati mukuru wanjye twabirutse dukundana, twabirutse nzi ko turi abavandimwe twese, nzi ko turi abana be, ati ariko mama ibintu yakoze, ati niwe na nyina, ati nibo, ati baboshye iki giseke, ati akajya atubwira ngo ntitukicaremo tukayoberwa icyo agishakira, ati naho cyari icyo kujya kuroha Bukwanzi. Ati Bukwanzi namukuye mu ruzi, ati baramujyanye kumuroha. Ati jyewe nari namaze kubuza, yarantumye kwa nyogokuru, ati nje mubuze, ati ngenda nshakisha, ngenda mpamagara nawe akambwira ngo mama na nyina, ati ngo nibo bamubwiye ngo najye mu ishyamba rya Marara na Mpazi ngo mu bisakobwe. Ati iyo akobwa nanjye ko nari kuzakobwa, ubu yamuhoraga iki? Nuko abari hose nuko umugabo arahaguruka, se baba barashaka kumutema. Nuko ati umva, ati mwimutema, ati nimumureke, ati igihano akwiye, ati ntazongere kwitwa umugore wawe, nanjye ntazongere kwitwa mama, ati nabe umujage hariya, ati yewe niko nduciye. Nuko ahera ko nuko Bukwanzi Buhuzu baramushima. Nuko Bukwanzi nawe nuko bajya aho ngaho, ubwo barashyize wa mugabo wamurambagizaga Bukwanzi, yaravuze ati nakunze Bukwanzi, ariko none kuva muhawe na Buhuzu, gihe aba bakobwa nibo bampe mbarongore bose. Nuko wa mutware rero nuko aragenda barongora bose, Bukwanzi na Buhuzu baba abavandimwe kandi abagore b'umugabo umwe. Nuko barakundana, sijye bahera hahiranye na Buhuzu washatse kwica Bukwanzi.